abagore bakuze barimo bitemberera, nuko imvura itujojoba biragoye. Umwe muri abo bagore afata agakingirizo agaca umunwa agashyira ku itabi akomeza kwinywera. Undi aramubaza ati icyo se ushyize ku itabi ni iki? Ati ni agakingirizo. Ati nawe ushobora kugura aho ari ho hose, mu maduka turahari. Bukeye wa mugore wundi ajya mu iduka ricuruza udukingirizo abwira umugore ati ndashaka udukingirizo. Nuko umugore aramubaza ati urashaka utungana gute se, udufite size ingana gute? Ati utwatwo twose dupfa kuba ari tunini gusa twajyamo inini. Nuko umukozi aratangara agira ngo agakingiriza ashaka nako gushyiramo imboro, kandi umukecuru ashakira aho gushyiramo itabi.